I can feel the glow. Love was in the air. The stars were shining bright. Love, now Hear the whispers of that night. araseka abahungu siko bigira nk'abantu batagira ubwenge arimo araseka arambona akansekera n'asoni n'ibintu uzi yakoze sinzi tu ndamukunda ariko ni umunyamafuti kumwikuramo byaranze sinzi ikintu wamakora kandi ndamusubiza yacyo ibindi tuzabigarukaho Est-ce que je peux vous dire une chose? Vous êtes des gamins. Mushaka urakumvira amazani. C'est bien. Ibihe muri monanya nabiciye. Merci beaucoup. Bye. Take care. Be safe. Twajya n'igicucu. Akwiye gusanga ndi kumukobwa si ahari. We walked beneath the moonlight, hand in hand, so slow. bigira nk'abantu batagira ubwenge arimo araseka arambona akansekera n'asoni n'ibintu uzi yakoze sinzi tu ndamukunda ariko ni umunyamafuti kumwikuramo byaranze sinzi ikintu wamakora kandi ndamusubiza yacyo ibindi tuzabigarukaho ari kumwe na Gloria na none. Silent snow is falling like it did before. On the night we held each other by the door. Stop. Mbaguri murambesha. Kagize njye nakubeshya. Nyuma ndi seriye cyane. Neza. Thank you. Nawe urasa neza ariko nk'ibisanzwe. Ibisanzwe ryari. Nyine uba usa neza. Ibyo umusore agomba kuba ameze. Wewe ntabwo umeze nk'abandi. Telefone yose washyizemo akadege. Ngahanyumvira. Araho. Telefone yashyizemo akadege kududistabinga. Reka agoreka nyishyiremo silence. Nta kibazo. Sister rero nukamumbaza araho nyine bisanzwe. Urumva ntabwo urabona kumukubaza. Ese ufite nimero ye ujye umuvugisha. Njye naje hano ngo tuvuge kuri sister. Ntabyo. Basi akanyu. Sibyo. Cyagiye nyine muravuga bimeze. Ibyanjye ntabwo bihangayikishije ahubwo ari muravugana. Bano mufite soni tu. Ako nashaka sister unamwihoreza ubuse ibintu ari kwigira uzi abakobwa bose baranga muri Kigali. Hano ushyira ameze neza da. Sibyo. Icyambere rero nuko wishimye kandi bigabana komeza ukishima. Yego. Ufite ibintu byiza. Cyangwa se tangira ushaka kumwibagirwa sister wanjye urumva. Tangira ubuzima bushyashya. Kubera byara amabara.
nyine byarabaye uri kubyicuza numva nicuza ariko ubundi mwumva hari indimo biratandukanye tu rero niba wicuza bishatse kuba kutazongera nabamenya kwicuza ni icyaha ntukazajya wicuza icya mbere ni uko wishimira ukabyumva reka abantu komeza ukishimira n'ubuzima bwawe bwose wenda tudatinze kujya sister wawe cyane hari ibintu njya nibaza iriya niyo plan yawe cyangwa byaragutunguye n'uko njye byantunguye ahubwo Keri kuko niwe wambaza gutyo okay byasaswe byarahuriranye ariko byabaye byiza ubu ndumva ufite n'ibibazo byinshi ese hano ntabwo mujya mwakira abantu nakabaye nizaniye icyo kunywa ubanza nawe uri cyaka oya kwitegereza inyuma yawe ukuntu ari myiza come on Tu vas even shouting into my house. S'il te plaît, tu peux m'écouter? Je t'écoute, okay? This is my house. Or what? Or what? Bro, you sold the door, okay? Ntabwo hafunze. It's either you chill, we talk like mature people, cyangwa se you get out of my house. And I'm not going to repeat myself. You get out or you chill tuvugane. Sibyo? Do I make myself clear? Yes. Okay. D'accord. Cool. Reka tuvugane nk'abantu bakuru. Siko ubishaka? Ndashaka kubwira tureke uburakari sibyo ariko ubanze umenye impamvu naje narakaye ubwogo yarahindutse ku rwego udashobora kumva ibaze nyine aho ageze kuri level yo kuryamana na boyfriend wawe uzi ibyambayemo hajya uzi ububona dutetse abandi petitseri bazuzu girlfriend wawe ndetse yamwishyuje amayoga urumva ngiye gusura nyinshi ariko ibyambayeho ntabwo amamoto byarangiye muteye tu byose si wowe ntabwo yari azi kunywa inzoga niwe wamwigishije kunywa inzoga ntabwo yari azi gutaha amajoro ntabwo sinzi ibintu musigaye mubamo agakungu kanyu ngo batwiyindire Mbese hari ahantu hari video wigeze ubona agenda afashe poto nkamushyira ku munwa ati gogo inywa aya ni amata biriya ni ibintu umuntu afata niyo namurarura ashobora gufata umwanzi akavuga ati njyewe ntabwo mbishaka ntabwo I didn't force her, okay? Kandi ibyo ngibyo no kuvuga abantu asanga nawe wandaruye why not? Okay none se nimba yaba ari wowe wamuraruye yaba ari wowe wakuraruye simbizi simbyitayeho je m'inquiète pour votre santé hanyuma nyuma yo kuba byaraje sister dufashe mwana cyazo ikigori nuko kwimana nyine bro ntabwo numva ukuntu wanywa inzoga kugira aho bigera kuri urwo rwego bro plus noneho man petite sœur washiri wawe ko ariko mubaze ariko harimo n'uburozi si inzoga uziko byabagirwa ko njye nawe tuzirangiye kinini bro muri abana muracyari batoya ndi mukuru wanyu inama ndi kukugira nawe nazimugira Mais c'est tout ce qu'elle fait. c'est pas ma faute mushobora guhinduka Having a big sister is so crazy. Very crazy. At least I have peace in my own ghetto. Ariko, what you have to do, just go umuganirize umubwire ati tu dois changer, tu peux faire ça, si tu n'aimes pas ça, ubimubwire ati bireke, it's not good for your health. Ariko, c'est ce que je veux faire oui c'est mieux. Je vais la renvoyer. Où ça? Chez toi. Mais ça, c'est ta petite sœur chez moi. C'est ma petite sœur, mais il n'y a pas d'espace pour elle aussi. C'est moi. C'est toi qui l'as fait comme ça.
I don't even have to go into your family issues. This stuff is killing me now. You just talk to your sister, like it's your job. And then you tell her ko agomba guhinduka. Nadahinduka. Ahubwo ego. Ubu se nturabikora. Njyewe ndamara wagira ngo musige mumufatanyije kubaga kunguka yarakomeje. Ntabwo byahagarariye hariya gusa. Sukura muri yamuhungu ngiye twakundana. Ubwo mufite ibibazo ko musangiye n'umugabo ko mufite ntabwo nsangiye umugabo nawe ahubwo icyo ushaka kubwira nuko ibyabaye ari ikibazo. Ni of course. Oh God. Wowe nawe kandi ikibazo ntabwo tugomba gusubiranamo nk'abavandimwe kubera uriya mugabo. Namana rubutuka bro. Ako Sina nakundi kunambwira utanditse imbwa. Ntabwo nabishe ko ibyo bintu mari bishoboka. Nese bishoboka. None se shiri wawe yaje kubimenya cyangwa byabaye? Mari twarasohotse gutya tukiri no muri feeling n'uduteranye ibiki. Tumusanga muri salato. Narababona. Nyuma yo kubona bakujye iki? Urumva bakujye iki? Jyaho ndumva ashaka gukomeza kunyibwira story tutumva yandi. Mbonye mbitiye none. Nasambwira nyine nyuma yo kubona byagenze ute? Kuko njyewe urumva wimbwe kugira ngo man nose urumva wowe ufashe sheri wawe. Yarababonye. Habaye cyako kanya kimara kubabona. Ese yarabyakiriye. Mwararwanye. Nyine ndashaka kumbwira. Ushobora no kumumurekera pe. Ega yaho naramuretse. Ahubwo nyine mu making sure ko bitazongera kubaho. Njyewe I don't bira bintu ntabwo bikwiye. Ntabwo njyewe nibuka njyewe ngenda nkafata amapantaro y'uriya musore nkayamanura nkazamura imyenda yagugo nkagira ati ngira no sibyo. I wasn't there. Ntabwo nari mari so simva ukuntu njyewe it's even fun kumbwira ngo njyewe nabwiye ngo guy niba muno yararabitse niba yabayishinze babya it's her fault. It's not my fault, okay? You just talk to her, umuganirize umubwire ati ikinduka ariko don't put me in your stuff, okay? I'm out. Kandi rwose nizeye ko wanyumvisha. Mukanya yari twin, yari best friend wawe. None ko wumvise ko ngiye kumuhanvoya chez moi, uhise wumva ko atakibaye inshuti yawe kugira ngo atagaruka mukagumana. Ntabwo navuze ngo atagaruka tukagumana. Jewe ndi kuvuga ngo uganiriza yego. Hanyuma nimuganiriza bigende gute? Ndahera kuri wowe rega kubera ko wowe niwe ikigare cyanyu agakunguka. Muganirije wenyine we nkagusigana. Cyangwa ubundi arwo habaye frisa. Uburyo uvuga ngo njyewe ngo nagugo ngo n'uyu nguratwe. Noneho. I wasn't there, okay? Je sais. Pourquoi tu es en train de crier? C'est pas ma faute. C'est sa faute. Nyine turabiza mu sister kuko kandi byatari. Ariko namubaje man. Uramubaje urumvikana. Kandi nawe n'amafoto wakoze kuko ntabwo najya mu kigiki. Nuko uri kumuranga inshuti yawe iki? Mari kubandi inshuti yawe ntabwo wakora amafoto mu gihe mu kigiki tu. Ntabwo bishoboka. Kandi bera n'ibintu byambayeho ntawe byakubaho n'undi mujye wese byamubaho ntabwo akambye gutyo rero man ugomba kunywera mu rugero. Ntabwo inzoga zigomba gukontrola ngo ariko ziko ari ibintu yo kuvuga ngagira ngo si wowe tuziranye wowe paka tuziranye iki myaka ingahe. Nose suri mu kibazo kandi kirisire. Nanjye reka mu kibazo ariko ni kibazo wowe uri kuvuga ibintu kandi nzi neza yuko n'ubundi nawe ubwanyu ubishoboye bro. Nanjye ndabishoboye. Ibyo se byari bwambe. Ndeye cyo nshaka kumenya urumva ko shaka kungira inama n'inigangira nacyo kintu ngamagariye. Bro nama nyene ndi nakugira tumwe njya kuri. Nuko hagiye dukareba baby wawe kamusanga rero nabirimo. None ubwo zumva nakugira inama yo kumureka se. So uganirize sister wako ngiye bawe. I don't think ko bindeba bya course it's family issues. Cyukuzura ntangaje kuko ntabwo narinzi ko abaye gutyo. Uzi ko ukungana n'amagambo akuvamo nta hantu bihuriye. C'est incroyable, tu sais. C'est pas ta sœur. C'est ma sœur, mais toi aussi je te prends comme une petite sœur. Ouais, je sais, merci pour ça. Waouh. Juste merci. C'est merci. You want me to carry on my back? Muganirize ahinduka icyo kibazo ufite. Toi aussi tu dois changer. Qu'est-ce que je fais du mal? Fini. Ase tu wabangutse ko mfite amakuru ashyushye wowe. Sonze uri mu biki? Twi.
nuko abavandimwe bagiye kunsaza muriya kuko abagiye mbese mwana udasaba imbabazi urumva ari iki kindi uri gukora nawe rero uriya mukuru namusubiye imbere bro uretse no kumushwanyaguzana kuryo uriya ariko afite ishingiro mwana afite ishingiro kandi birumvikana ko ugomba kujya gusaba imbabazi nimba utemera gusaba imbabazi kuri aya maso nyine tu ahubwo se kaze rero Deus Twi kudasohoka wabari ukaza kuko mfite amakuru ashyushye. Twi wasohotse. Singa ugeze hano gute? Ugeze hano gute si? Hano wageze gute? Ubu rero amanyanga yose amabara yose ubukora bumva ntazamenya. Ngeze ndi mu mabara Uko nageze hano ntabwo bikureba kuko we ntabwo ufite amaguru. Sibyo? Okay. Sawa rero. Ahubwo wenda ndashaka kumenya ikikuzanye hano mu gihe. Yakora inshuti yanjye. Ahubwo uzi Inshuti yawe cyane rwose. Tini wanjye bahano. cyangwa umupartenaire wawe en crime. Oya. Wari kugarukiza kuri partenaire. Ibindi ukabyumva. Ako ese mwabana mwe uko mbona mugiye gusara noneho 25 itaragera bizagenda bite? Ese ujye wibuka imyaka ufite wowe? None ukuntu ntimugishaka kumva inama z'abantu babaruta, ntimushaka guca bugufi ntaki njye narumiwe. Sisi. Ni ngombwa ngo ahantu hose uteze ibibazo. Mu rugo uje niba abandi guteza ibibazo. Wagiye wowe ntabwo ari we naje kureba hano. Nta nubwo narinzi ko uri buhari. Ese ubundi uvuye? Wigize kaguru uraha ahantu hose urashaka kuhabera icyarimwe nk'Imana wowe. None se niba uri mukuru wanjye bivuze ko nzajya ngo raporo zaho ngiye aho ndi utambuke abo turi bure bose nkabasuhuza byose ngomba kuza nkabivuga. Tuzagakeye banza umbwira ahantu uvuye. Kandi uzi ko ntakubonye. Ahantu mvuye ntabwo bakureba pe. Erega uzi ko ntakubonye. Wateze amaboko wihobereshejwe wagira ngo ubonye. Nabona gusa nk'umuntu ubonekewe. Gobera nagiye kubizira nabyo. Reka nkubwire ikintu kimwe gogo. Wenda tuvuge ko ngiye kunyubaha nka mukuru wawe byarakunaniye sibyo? Ariko wowe gerageza wiyubahe uhitemo ikintu kimwe sibyo? Nisuzuguje mobera. We ntabwo ubyubabira na se. Hanyuma uwo mwahoberanye utekereza ko nibagiwe ibyabaye ejo bundi. Seka muzi. Gobera na masheri. Wa mukuru wanjye yitwaye. Ni cyane. Asemo. Ngiye nawe ntituzapfe umugabo. Ntabwo twamupfa pe. Ngaho ndaguhebeye hanyuma ikindi ni mpamvu udashaka kuba munsi ya contrôle yanjye. Parce que je suis ta grande sœur. Niba utabishoboye. Tu n'as qu'à partir. Oh my god. Oh my gosh. Oh my gosh. Why are you shouting into my house? Jean-Paul ufite ibibazo bitakoroheye. Hi sis, please go say please. I owe you respect out of my house cause bimwe rwose mwamira amatwi. Ibi bintu nyine muganirire mu rugo apani wanjye. Ndagusanga mu rugo y'inzu tubikiye muri gereza kandi. Thank you. Est-ce que je peux vous dire une chose? Vous êtes des gamines. Mushaka mwakumva inama zanjye sibyo? Ibihe murimo nanjye nabiciye. Nta kibazo. Merci beaucoup, bye. Take care. Be safe. Twajya n'igicucu. Akwiye gusanga ndi umukobwa se yahari. Cyangwa gusa. Cyagenze gute? Nubwiye ko ya story yagenze. Nambaye neza. Twamwemera. Sinzi niba yasurvivinze rwose. Bamubwire ukuntu byakomeje.
guseka rega kuki abahungu batinga nkaho uretse aho birapfuye akora kagenda gusuhuza imikomeza oya mwana wakinga nari nzi ko byarangiye Silent snow is falling like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas